Uruganda rukora CIMERWA CIMERWA na rwo ruratangaza ko rwamaze kugurisha imigabane 99.9% na kampani ya National Cement Holdings izwi cyane mu gukora sima mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Abashoramari bashya bakaba bavuga ko bagiye kongera ingano ya sima uru ruganda rukora. Karikste Kaberuka. Kompanyi yitwa National Cement Holdings Limited niyo yaguze uruganda rutunganya CIMERWA CIMERWA ku rugero rwa 99.9%. Nyuma yo kubyumvikanaho n'abari basanzwe bafite imigabane itandukanye muri CIMERWA. Izi mpinduka ni intambwe ikomeye igezweho mu byerekeranye n'iterambere mu by'inganda by'umwihariko izikora sima, kuko rugiye kuba uruganda ruri mu nshingano za sosiyete isanzwe ifite ibikorwa byagutse kandi biremereye mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba. Nk'uko bigarukwaho na Regis Runyamashuro, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubwiteganyirize RSSB, akaba n'umuyobozi w'inama y'ubutegetsi ya CIMERWA. As previous owners, shareholders, we are convinced nk'abanyamigabane twanyuzwe kuko bafite ubushobozi bwo gukora ibyo badusezeranyije, ariko no kuyandi masoko kwizamuka by'uruganda turacyareba kubijyanye n'ibyakorwa cyangwa ibyakoreshwa, ariko dufatanyije n'ibindi bihugu ibi byatweretse ko dushobora kubona ibyo twakoresha. Ni nayo mpamvu bumva ko intego bafite zishoboka, kuko n'igihugu gifite intego mu iterambere by'umwihariko mu kubaka inganda. Barabyizeye ko bazafashwa mu kuzamura CIMERWA. We'll be supported with a larger operating CIMERWA. Miliyoni 85 z'amadolari y'Amerika nizo aba bashoramari bishyuye CIMERWA. Mu kiganiro umuyobozi mukuru wa Devki Group Dr. Narendra Khavale yagiranye n'itangazamakuru, mbere na mbere yatangaje ko gushora imari mu gihugu cyiza nk'u Rwanda ntako bisa, bityo ko bafite ubushobozi bwo kongera sima yakorerwaga muri CIMERWA ku buryo nta muturage uzabura sima yo gukoresha mu Rwanda. Our intention is to invest in this first year $60 million. Intego ya mbere dufite muri uyu mwaka ni ugushora agera kuri biliyoni 16 z'amadolari. Azabanza gukoreshwa ni biliyoni 5 zirengaho cyangwa ziri munsi yazo. Ariko ibirenze kuri ibyo, icyo tugamije ni ukugabanya igiciro cya sima ku buryo buri munyarwanda n'undi wese ashobora kuba yagira ubushobozi bwo kuba yagura sima akaba yakubaka inzu. Ndishimye cyane kuko tuje mu gihugu cyiza kiri no mu karere k'Uburasirazuba. CIMERWA tuzagira icyitegererezo hano mu Rwanda no ku banyarwanda Rwanda, kuko by'umwihariko tugomba guhagarika kuvana sima hanze y'u Rwanda. Uruganda rwa CIMERWA rwashinzwe mwaka w'1984, rukaba uruganda rwa mbere rwatangiye gukora sima mu Rwanda. Uru ruganda ruherereye mu ntara y'Uburengerazuba, karere ka Rusizi, mu murenge wa Bugarama, hafi mupaka w'amajyepfo ashyira Uburengerazuba bw'u Rwanda. Ni uruganda rufite umwihariko wo gukora sima kuva ku icukurwa ry'ibiyikorwamo, kuyitunganya ndetse no kuyigeza ku isoko. Kalixte Kabiruka mu mujyi wa Kigali.